Bayobozi b'ikirenga mu nzego nkuru z'igihugu cyacu banyacyubahiro mwese nagira ngo mbasuhuze kandi mbashimire uyu mwanya dushoboye kwakira indahiro z'aba bayobozi batandukanye mu nzego zitandukanye kandi ndizera ko aba bayobozi ibyo barahiriye ari nako bakwiye ko babyuzuza kandi ngira ngo ariko bazabyuzuza nagira ngo tubashimire rero ntabwo ndi buvuge byinshi ngira ngo ibyinshi twabivuze ubushize twakira izindi ndahiro byari ukwakira indahiro z'abayobozi no kubizeza ko inzego ubundi ubusanzwe ziteguye gufatanya no kuzuzanya kugira ngo twuzuze inshingano dufitiye igihugu cyacu n'abanyarwanda nkaba nizera ko byumvikana ko nta kindi gishya usibye gukomeza imirimo myiza abanyarwanda babatezeho amaso twese badutezeho amaso tugakomeza guteza igihugu cyacu imbere reka mvuge utuntu tubiri gusa ngira ngo nkoreshe uyu mwanya kusaba gukurikirana no kugira ngo icyo kibazo cyangwa se ibyo bibazo ni ibibazo bibiri mvuga ikibazo cya mbere ndanifuza ko tuzakomeza ku nzego zitandukanye kubifataho ibyemezo no kugira ngo dushake uburyo byabonerwa ibisubizo icya mbere ni impfu zimaze iminsi za akisida y'amamodoka byiruka bigendera ku ngira ngo ni imipira cyangwa ibigendera ku muhanda za akisida z'amamodoka zirakabije ziratwikira abantu ku buryo dukwiye kubitekerezaho ukuntu twa hari abashinzwe gukora amategeko hari abashinzwe kuyubahiriza no ku yashyira mu bikorwa ndagira ngo mbibutse ko ntabwo twashobora icyumweru ku kindi gutakaza abantu ubuzima bw'umuntu umwe bufite agaciro kanini cyane iyo babaye mirongo bigahoraho ntabwo twabyihanganira dukwiriye kubihagarika sinzi mugomba kuba mwumva icyo mvuga muri amezi y'umweru bishize amezi ashize akisida zirahitana abantu batari bakeya ari abigendera bari ku muhanda ari abari mu mamodoka ari abari ku magare ari abari ku n'abo ziva mu muhanda zigasanga mu mago yabo babona ko ari ikindi kintu cyadutse ariko ubwo gihitana gitwara ubuzima bw'abantu dukwiye gushaka uko tubiga
wenda ntabwo twabica burundu ngo nta ariko nibura twagabanya umubare w'abantu batakaza ubuzima cyangwa bakomereka cyangwa agira bate naho ni byinshi cyane. Ejo bundi nabonye abapolisi cyangwa n'izindi nzego babwira abantu icyo bahereyeho ngo byari uguca amagare ku mihanda. Ntabwo numvise neza icyo bivuze. Murabuza abantu kujya bagendera ku magare ngo bigende bite? Ubwo ni ukuvuga ngo nubaca ku magare abantu bagakomeza gupfa, ubwo turaza guca n'abantu mu mamodoka. Amamodoka nayo tuyavane ku mihanda? Ntacyo bintwaye tugendesheje amaguru ku mihanda. Namenyereye kugenda n'amaguru, ariko sinzi ko hari ikindi twaba tugikoze. Twirirwa tugenda gusa n'amaguru, ariko umusaruro ntuboneke. Ariko ndibwira ko byose bishobora gukorwa, ari abagenda ku maguru, ari abagenda ku magare, ari abagenda mu mamodoka, ari abagenda kandi tukagira umutekano, birashoboka. Ni ngombwa rero ko dushaka uburyo uwo mutekano w'abantu waboneka, tukarinda ubuzima bw'abantu, ibyo bindi tukabyitondamo. Ubu njye mbibagejejeho kubera ko biremereye, numvaga biremereye, nagira ngo tubishakire umuti dufatanije inzego zitandukanye, dufatanye n'Abanyarwanda, kandi nabo ubwabo babyumve, nabo babyitabire, ibyo binyabiziga bireke kutumarira abantu. Icya kabiri nacyo maze iminsi mbona mu maraporo nayo nk'ayo ngayo, ni ikintu kijyanye na human trafficking, ndetse cyane cyane byibanze ku abana b'abakobwa. Abana b'abakobwa bashimutwa, bagirwa ingwate, bagacuruzwa. Nta gucuruza umuntu, bacuruza umuntu bate? Ubu tugeze aho turemba, tugacuruza abantu. Ariko uko turi aha nk'abayobozi cyangwa nk'abanyagihugu, nitwe bibamo turabibona, turabizi. Ibyo mwaba mubizi cyangwa mwabibona mugaceceka. Ari ibya mbere navuze, ibya makisida yica abantu, ari ibi bicuruza abana b'abakobwa cyangwa abandi bana abaribo bose b'abantu, ntabwo ari ibintu twarekera polisi y'igihugu. Ni inshingano ya buri munyarwanda, ya buri muturarwanda. Mba nakoze lisiti ndende y'ibintu dukwiye kurwanya twitondera, ni byinshi birahari, ariko nahisemo ibi bibiri gusa bitwara ubuzima bw'abantu cyangwa budaha ubuzima agaciro ku rundi ruhande. Kandi nk'abayobozi, nk'Abanyarwanda, dukwiriye kuba twiha agaciro, ntabwo bikwiriye kutubamo. Nabyo ari abashinzwe inzego zitandukanye, bishinzwe ibijyanye n'amategeko, ari uku yashyiraho no kuyubahiriza no gutuma abandi bayubahiriza, ndagira ngo dufatanye iki nacyo tugikemure. Ujya kumva ukumva batwaye abana bambutse imipaka, ntabwo ari mu bo duturanye gusa, bikarenga bikajya no mu bihugu bindi byo hanze. Hari n'ibihugu bihagarariwe hano, nabyo bizwi ko
tumaze iminsi dukurikirana abana b'abanyarwanda bari muri ibyo bihugu batwaweho ku buryo butumvikana baraho birirwa bacuruzwa ku isoko nk'uko abantu bajya ku isoko bakajya kugura itemu z'izindi ibindi bintu ibyo ari byo byose biri ku isoko nk'uko bagura imyenda cyangwa ibyo kurya cyangwa iki ntabwo abantu babereho gucuruzwa ntabwo ari byo niyo byaba kubera ko hari ibintu bibaho ku isi tudafitiye ubushobozi buhagije ariko byaba twagerageje kubirwanya no kubihagarika tugomba kugerageza bijyanye n'ubushobozi dufite ibirenze ubushobozi bwacu ubwo ngubwo ibyo nta kundi byagenda urakomeza ukarwanya ukareba ko wabigabanya nicyo nabasabaga ibyo bintu bibiri tubifatanyeho tubifatira ingamba ibindi nabyo bizagenda biza buhoro hari ibindi byinshi ariko reka mpere kuri ibyo bibiri gusa nagira ngo rero mwese ari abarahiye ari abasanzwe mu nzego z'ubuyobozi mwese mbashimire kandi mbasabe ko twakomeza gufatanya kubaka igihugu cyacu murakoze cyane